nasubijama sinyuma bimpamiriza you the only god na kera ntarakumenya ntiwanyanze nkuko abana b'abantu bagenza wantangatanze hose impande zose menya urukundo rwawe wampaye umutuzo urenze ibyo nanywe ngo mbone ina peace shimwe ni ryawe ushimwe rwose yes byabayeho nyine kuko ya umuntu ashobora kuba umukobwa ni iki kibimutera nyine nakubwiye n'umuntu akakureba akahita byanze akakita ko asosiye kuri kunywa urumogi cyangwa kuri discipline mbi kandi uri umuntu wize ndi umuntu warangije université ndi umuntu witunze ariko akumva yuko n'injyana y'imburamikoro iki n'iki ariko nimba uzi ko ibintu uje gukora ari ibintu bizagirira sosiyete akamaro ari ibintu bizakwagura nawe ubwawe ari ukuramya Imana koko ntucike intege nturebe ku maso y'abantu tutangira gushyiramo uturirimbo tw'abanyamitari twatugezeho mesiya ugashyiramo ba Mani Martin ugashyiramo ba Aime w'Imana ese burya zino ndirimbo zibaho ugashyiraho ba Don Moon uzi ko burya n'ahandi wagira indirimbo nzima wenda sinakubwira ngo nahise nshyiramo ngo ni za hip hop z'u Rwanda z'abanyarwanda ariko hari indirimbo Mahoni Bone yari afite yitwa Gisengesho yego dusenge ibihe byiza nshuti mukomeje gukurikira gahunda za Irere TV aho muri hose abari mu Rwanda mujye mubitwereka muri benshi ko mudukurikira n'abari hanze y'u Rwanda twizere ko mumeze neza n'abatameze neza mwihangane uyu munsi byashobora ko waba utameze neza ejo ukamera neza Imana iragukunda kandi ibyo yibwira kukugirira ni byiza kugira ngo ikureme umutima imbere yacu kuri kamera murahabona umukobwa mwiza cyane niwe mukobwa nkuko bikunda kuvugwa wa mbere muri gospel hip hop mu Rwanda afite amateka menshi cyane byinshi cyane tugiye kugirana ikiganiro nawe ntimuze kuza gucikwa The Pink uraho neza muraho amakuru umeze neza rwose ndavuze ngo umukobwa wa mbere muri gospel hip hop witugira gutya okay reka nemere iryo peti mu mwanya icyo kimenyetso koze urabyemeye cyangwa urabihakanye ngo nitwigendere harya njye mbona ariko ngo twimanukire nta kibazo benshi bakunda kubivuga ntese urabyemera cyangwa none se ko ari njye uri kugaragara nyine nanjye mbona ni ndimo ndaserebeka mu kibuga njyenyine se nuko nta bandi bakobwa bashobora gukora gospel hip hop cyangwa nuko bitinya no kwitinya simbizi ariko mbona ari kwitinya kuko nago ndi njyenyine hari ariera ariko nyine mbamona harimo kwitinya no n'abahari nyine kubona atari marabikora na courage yes biterwa n'iki se bahura n'izihe mbogamizi kubera iki badakora na courage okay ubwo najya kuvuga ngo ni ku giti cyabo ariko ngewe ndebe inyuma harimo wenda ntabwo ari ibintu byoroshye hari igihe wenda ureba ukavuga ngo promo izangora izagira iki wenda ukibwira ko Pink hari ikindi kintu wenda afite agera imbere y'abanyamakuru wenda akakirisha ariko ntacyo njye nkeka ko uje ufite quality y'ibintu byawe ufite determination ufite courage nawe wakwakirwa nibaze tuzabakira ndagira ngo abantu badukurikiye wiyo twemere koko niba Pink abantu bavuga ko ari we umukobwa wa mbere mu Rwanda muri gospel hip hop niba ari byo koko cyangwa atari byo turashaka kubanza duhe flow yawe ubundi tubone kuganira nasubije amaso inyuma bimpamiriza you the only god na kera ntarakumenya ntiwanyanze nkuko abana b'abantu bagenza wantangatanze hose impande zose menya urukundo rwawe wampaye umutuzo urenze ibyo nanywe ngo mbone ina peace shimwe ni ryawe ushimwe rwose arakoze cyane The Lady Pink nkunda indirimbo yawe yitwa inyuma yibi cyane njye uramutse uduhaye nk'aga flow kamwe barambwiye ngo ino njyana yanyu ngo ni njyana yo kwica amadayimoni ndetse twirukana amadayimoni harya buriya ndacyayibuka gatoya banze uduhe flow gatoya tubanze twinjire muri mood ya gospel hip hop tubone kuganira
umva ndumva cyenzi refre eh nga tugende refre cyangwa na gatere cyo wibuka rushya hano mwisi nyuma yaga inda kose kwisi nyuma ibi rusha byose kwisi nzajya gutura hera nzajya gutura heza bego munsu zambera mwizi imitwaro ni Korea yintuye yose ikitwa icyaha dutandukanye abamarayika bose bansanganiye bampikaze mu ngoro ya data aho ituze riganje bikanga bitaba arakoze cyane pink pink ni muntu ki pink ni umukobwa ukijijwe wiyeguriye imana bikomeye bikomeye wiyegura imana bikomeye kwiyegura imana bikomeye ni gute se ya ubu ngubu iki imana yansaba cyose nagikora ya aho yambwira kujya hose nagenda ari igihe umuntu yavuze nyine ubushake bw'imana ndi ready kubwubahiriza so hari abantu bajya bavuga ngo ngo iyo usenze ngo ukavuga gutyo ngo uzi ko hari igihe ngo imana ngo iguhereza ngo ibintu bikomeye ngo igucisha nk'ikigeragezo gikomeye cyane imana ijambo ry'imana ubwaryo riravuga ngo nuca mu mazi nuca mu birimi by'umuriro nzaba ndi kumwe nawe so ibinshishijemo ndi kumwe nayo se kubera iki kuko ingororano ziri inyuma aho ngaho nizo zisaba zimeze neza ubu nk'imana ikubwiye ngo byuko tujya ku muhanda ugiye kuba nk'umwana wo ku muhanda wahita ugenda ubwo sinzi impamvu yabivuze gutyo ariko nimba ari ivuga utumwa ryawe ari kubikora ya ntujye ubona se umuntu ugenda akirirwa mu isoko abwiriza agira iki ukazajya ubona uriya muntu yarasaze abantu bakubona nk'uwasaze ariko iyo uzi yuko ibyo uri gukora ari ubushake bw'imana ntago bikubangamira urakoze cyane iyo uzi ko ibyo urimo ukora ari ubushake bw'imana ntago bikubangamira avuze ngo the pink ni umukobwa wiyeguriye imana koko hari igihe wigeze ubaho utariyeguriye imana yes okay ubwiyo ngiye kuvuga no mu gusenga ubwo aho ngaho biba bigeze mu kuba warakijijwe hari umuntu uba yarakijijwe yarangiza akazajya ajya ku rusengero ku cyumweru akagenda cyangwa akaba ari umuprotokole ukaba uri umuririmbyi ukumva yuko umurimo wawukoze ariko iyo hagezemo kwiyegurira imana koko ndakubwiye ngo hari ikindi kintu sinzi hari ikindi kintu kirenzeho ni ukuvuga ngo uba wabaye nk'umusirikare umusirikare natanga nk'uruherugero kwiyegurira imana ni ikindi kintu kirenzeho haba harabayeho nko guhinduka kwemera guhinduka nimba warunzi mfite dreads uyu munsi ukabona ntazifite natunguwe rwose kubona dread barazikuyeho this is it nubwo ngo nimba numva hari aho najyaga nkabwiriza ubutumwa bukaba butacagamo kandi nkazajya mpora numva ngewe na mwuka wera duhamanya yuko nazikuraho ariko kugira ngo ubwami bw'imana buhabwe icyubahiro yes ibyo byose urabikora hari umuntu wagusabye ngo ukureho direde ye hari benshi babisabye hari benshi babyibazagaho hari benshi batangaga kritike ko muri dread kuko spirit okay selon according them nyine ugende ku myumvire yabo n'imitekerereze ko behind like origins are dreads ziva mu bucakara ziva ya bakakubwira ko abantu bafite dread akenshi ari abantu wenda rastafarism bakita baya society ngahuru mugi bakagira iki so kuri bo dread hari imigisha yawe zafunga kandi ko abasenga hari abasenze hakabaho manifestation igaragaza ko uwo muntu wari uzifite icyo gihe bamusengera amaze kuzikurwaho yarabohotse so umuntu akibaza ko ukorera imana kuki ubona nta kintu zizi guhungabanyaho iki niki so abo ngabo nyine barahari babikubwiraga iki niki ariko njyewe ukuntu nteye ntago mvuga imana nabwiwe na nubwo kuba umbwiye ikintu nimba ntarasenga ngo numve ko igihe cyacyo cyo kugikuraho kigeze ariko ngomba kubikora 2010 urakijijwe umaze gukizwa n'undi rusanzwe ukora gospel umaze gukizwa rusanzwe ukora hip hop
ariko wabaga muri sekera yego icyo gihe 2010 gospel hip hop yarimo abantu bake cyane nabonye ko batabigaragazaga yego urangije wowe waje guhitujya muri gospel hip hop gute 2010 rero ntago aribwo nahise nkorana hip hop ako kanya nagerageje kwandika biranga uda utarasoma ijambo utarabona ubuhamya bufatitse ngo utangire wandike nago bikunda na natangiye gospel rap muri 2015 2010 sinari nzi yuko umuntu yanaririmba gospel rap okay nibwo nagiye ndeba nkabona kuri televiziyo kabona Bright umucunguzi ambose ko bya bintu biryoshye ahose ko nange nabikora ariko washaka kwandika ukabona shwita ukabona urupapuro rurera ukwezi kugashira ukundi kugataha ubwo ndabihagaritse nyine ibyo kuririmba ko mbere wari usanzwe wandika se niki cyatumye guhera 2015 nta kintu wari bwandike kandi bibiliya yabaga ihari ugiye no gusenga ya simbizi ubu akenshi ugiye kureba indirimbo zose guhera wenda ku kiganza nizo nakoze na mbere yaho nubwo wenda zo zitazwi cyane kuko ntigeze nzi promoting ni indirimbo zabaga zifite ikintu zisobanuye muri njyewe so utarabona rero impamvu nyayo ituma usobanura ikintu nago kwandika binkundira ni ukuvuga ngo ufashe ikiganza cy'Uwiteka Imana yanjye mpora cyangaruye kurira nawe ikiganza cy'Imana uburyo cyangaruye ku nzira nanaratani so nuko ngo ubufite noneho igihamya runaka icyo gihe rero demi disingikizwa nta okay ntago nagusobanuye ukuntu byagenze ngo nkizwe wenda twavuze ko impamvu numvaga nkeneye gukizwa ariko nago nayo nzi ko nkeneye gukizwa ngewe numvaga ndambiwe ubuzima nabagamo ariko sinari nzi icyo nakora kugira ngo mbeho ubundi buzima bushyashya so rimwe nanicaye najyanye n'umushuti wanjye arambwiye ati twebwe dufite iki igiterane waje tukajyana ndamubwira yari muri kiste muri tere ya basket ndamubwira okay reka mbe nicaye hariya ku maesikariye mwebwe mu musenge muramye muhimbaze nibirangira use kumpamagara uransanga hariya nshyiramo kuteri zanjye abasenga barasenga birarangira none kwa kundi ba arakandi gashuti kaje kanyicara iruhande waje kureba wowe waje kureba kandi icyo gihe twari dufite indirimbo yari igezweho na ba Knowless na ba Passy na Ciney irimo iratwika niko navuga iyo ni iyihe mwari mufite yitwa GOL Game of Love yego nimba ntibeshye sibyo noneho ni Game of Love noneho icyo gihe nyine urumva no muri kiste twakoraga ama performance iki niki nyine abantu bakuzi kuri iyo statue yindi bazi kuri umuntu w'umusari umva ibyo gusenga api bitagufashe wigire habe na gatoya rwose ntago yari monde yanjye habe na gatoya so agashuti kanjye karaza karicara karanserereza ese waje kureba barakore nonese waje gusenga iki niki nta wapi ntegereje runaka hari cyangwa ngo sawa anyicara iruhande ubwo barakomeza barasenga abasenga nifitiye gutera mu matwi yanjye niki noneho anzamura akaboko nkakumanura akakunzamura hari igihe ugera kumva umuntu ari kukujena uyu mwana rero kugira ngo nkurekera hejuru kugira ngo areke kunjena ndekera akaboko hejuru yuko nambona ba bantu bose baba bari muri tere baraje bihuta barankuruye banjyanye hagati bavuze induru mbona abandi bapfukamye baramwe ngo nimpfukame byanze bikunze nari mbizi ko mu barokore iyo wenda bavuze bakubwira muzi imbere mugira iki so baravuze ngo dupfukame muri ako kanya nashatse kubaburanya mbabwira ariko ngiye munyibeshyeho ariko hahita hazamo ikindi kintu niyo mpamvu mubwira ngo Imana inzira z'Imana zirenze igihumbi Imana ifite kuba yabwiriza umuntu runaka mu buryo butandukanye sibyo so ngiye rero nuko yankuruye nta kintu numvishije nta jambo babwirije ngo rimfashe nta kintu nyine runaka so yarankuruye ndagenda ndapfukama muri ako kanya numva icyo gihe navuga ngo umutima nama wanjye cyangwa iki ariko ubungubu ndahamya ko ari umwuka wera avuga
hano niho ugiye kubonera ya mahoro wabuze kandi koko ngipfukamye aho ngaho numvaga ntuje yameze iki yose numvaga bya byose ibitekerezo byose birashira numva haratuje cyane numva baravuga ngo tujye kubatuza musubiremo amagambo tugiye kuvuga so natuye natuye ariko sinari nzi ngo nyuma yaho biragenda gute sinari nzi ngo ubuzima burahinduka gute so urumva rero nahise mbona abantu bankurikirana barambwira wahindura playlist zawe tanya gushyiramo indirimbo tw'abanyamitari twatugezeho Mesia gashyiramo ba Mani Martin ugashyiramo ba Aime Uwimana naya ese buryo zino ndirimbo zibaho gashyiraho ba Don Moon ntabwo uko urya n'ahandi wagira indirimbo nzima wenda sinakubwira ngo nahise nshyiramo ngo niza hip hop z'u Rwanda z'abanyarwanda ariko hari indirimbo Mahoni Bone yari afite yitwa Gisengesho yego dusenge pasteri mu rusengero aho arabwira abarokore niyo ngiyo yahoraga kuri playlist yanjye umuntu nyakwigendera Patrick Kanyamibwa yari yaragowe nahoraga mpamagara nta nubwo twigeze duhura ariko yaranzi bishoboka alo ndasaba indirimbo uyu ni wa mukobwa wacu ujye usaba indirimbo niyo ngiyo nahoraga nsaba nyine yego iyo utasabaga za makoma kuko nazo wabonaga ziyenda kumera nka hip hop ukuntu babandi baba barapa ukabona niho wisanga cyane so izo zose nizo zabaga ziri muri playlist yanjye noneho abankurikiranaga barananfashe baranyiyegereza kugira ngo video yo kuba narekura hariya itagaragara so baranyiyegereje nkazajya mbana nabo bajya gusoma ijambo nanjye nkarisoma bakwiyiriza hari njye na fentaga nkabereka ko niyirije ariko inyuma nkagenda nkagura ubiswi nkarya it's okay ibintu byose ntago nta mwana uvuka ngo ahita agenda ibintu byose ni buke buke hari umuntu ukizwa akahita ahinduka byose bigahita bivaho ariko ngiye siko byagenze so rero maze gukizwa no kugenda mbwirwa n'abo bantu iki n'iki nibwo okay nyuma abo bantu barangije kwiga nsigara njyenyine nsa nk'usubiye inyuma nibwo rero nka 2015 nanasubiye inyuma nongeye kumva cya kintu cyo kumva ndemerewe nyamana ko atari gutya nashakaga ukumva ushaka kongera gusenga so producer Pacento yaramwe wowe ntiwabambwiye ko waririmbaga njya hariya dukora indirimbo nkora indirimbo urabizi ko kwandika byabyarananiye nabikubwiye amagambo yaje n'ayahe ryari nk'isengesho sinari nzi gusenga ariko ryaje ari isengesho nanditse 2010 warankunze urankangura ubuhumyi nari mfite urabunyambura inzira nziza urazinkira ndatunganirwa umwana wawe iki n'iki rero bimera nkaho ari testimony nari ndi kuvuga y'ukuntu nari ndyohewe igihe nari ngikije ni nkaho nari ndi kubwira Imana ati Imana wambabere kongera ukansubiriza bwa buryohe nagize muri 2010 rero producer Pacento nawe ahita kwitamo chorus ati nongeye gutaka mwami nongeye gutaka mba ndira nshaka wowe ni wowe nkeneye indirimbo nkazajya nyumva nanjye nkumva n'isengesho nyikorera video ikazajya ihora ica kuri televiziyo Rwanda ndakubwiye ngo niho ba Bright baje baravuga wa mukobwa yakijijwe dukora na Cypher yaririmo bariyera ba MD ba Sam abaraperi baba bari aho ngaho icyo gihe ba Blaze nisanze muri gospel gutyo ariko wibuke ko narasubiye inyuma yego so sinibuka no twatwahereye nari ndimo nkubaza icyari cyaratumye ntandirimo nika guhera 2015 nabyumse wari mu rwa rugendo rwo gusubira inyuma ariko wanandika akabura ikintu cyiza urabitangiye 2015 uranditse byakomeje guta amagambo noneho warabonye yo kwandika urumva uko kuntu ba Bright baje kundeba tugahin tukavugana tugakorana n'indirimbo
wagera aha kuko ari gukora promo yayo twajyanaga tugakora media tour agakunda kunyitwaza cyane so bituma abantu bamenya cyane muri gospel abari muri industry yaba abanyamakuru yaba n'abahanzi nagera ahantu wararebaga ukabona n'umuntu wenda uri kure cyane utashyikira ukabona akuruje ni bya bindi baba ngo kuruza umuntu urukundo oh yo pinky nako si wowe pinky ya nakubonye ya nakunze rap yawe ya kukomeza komeza gutyo bari ndabivugaga ni gabi ni ko yigeze sinzi nimba byibuka reka zankubita nana namuzi nuko nguko yivugira ya ukumva ya ukomeze ubirimo neza then mbona urwo rukundo ntangira kurubona utangira kubona abantu bagusarawundinze bashaka ko mukorana ba mama Diana Kamugisha turakorana indirimbo abantu barazikunda so utangira kugenda wumva uhawe ikaze aho hantu noneho hazajya mbabazwa no kuba najya kuririmba indirimbo z'Imana ariko behind the scene Imana iramutse ije ikavuga ngo ubuzima bwawe nk'umuntu bafata nk'umuririmbyi wa gospel cyangwa nk'umukristu ubuzima bwawe tubushyize ahagaragara ntiwakorwa n'isoni so ntangira ho amana ntangira kumva nanze kuba babandi bavuga ngo Imana izabaruka kuba akazuyazi mana ntangiye nyine it's like hari inyota ubutangiye kugera mana wambabariye ukankuraho kino wambabariye ukankuraho kintu so ugenda ubona bikoreka buke buke noneho iyo bimaze gukoreka niho wenda hold on nagiye nsohora za hold on nturambirwe ushikame ku Mana nimba hari abantu benshi baza mu rusengero ariko aje gusaba ikintu Imana nitagiguhereza so uzasohokamo kunda Imana mu bihe byawe byose bibi ni byiza ukunda Imana ni ku Imana idushaka so hold on mvuga ushobora kwiga ukarangiza ukaminuza harundi wabuza ya primary no kurangiza primary ushobora guhinga ukeza harundi nyine gutyo harundi utejeje harundi it's like ushima Imana muri situation zose ni byo nyenda nkubwira none hahita haza nka you love me ibyo byose ni ukukwereka ko indirimbo zose nanditse zabaga zijyanye na situation ndi kugenda ncamo muri icyo gihe nshobora kuba hold on narayanditse ndi umushomeri ariko nka nomara situation ndi gucamo hold on ugume ku Mana kuko ihemba neza urakoze cyane wambwiye buri bantu bose ba Bright Patrick kukujyana mugiye muri media tuba usubiyemo gabi neza nitamubona neza niwe kwa kundi ajya avuga hari nk'abantu nk'abatatu uvuga ushimira ukavuga ati kuba ngeze ahangaha muri gospel cyangwa muri kariyeri yanjye ya gospel rap ukavuga ati aba bantu bambaye hafi cyane kabisa Imana ibahe umugisha ya icya mbere yes Gabi Bright Patrick ya yambaye hafi vrema yabaye umushuti wanje vrema cyane then yes Gabi Kamanzi no kuba waba wowe wibona nk'umuntu ukiri hasi uri mushyashya akaba yakwemera ko mukorana featuring ikaba mpamya ko ikiganza kiri mu byatumye menyekana sibyo okay abantu ni benshi ariko reka nongereho wenda na Isa Karinijabo ikiganza njye kuyandika ni Isa wanyicaje bafite yitwa Here Records avuga ati Pinky waretse tugakora indirimbo yitwa ikiganza aranayandika ariko wenda njyewe ndayifatanya ihindura mu buryo bwanjye kuko uri iyo uri umwanditsi nawe uba ushakamo tushe yawe ndayihindura ndamimodifia Isa Karinijabo nawe ndamushima kuko n'uwo mutima uba wagezeho kuvuga ati reka mpamagare uriya muntu mwandikire bituma unatekereza noneho no kuri lyrics uzajya wandika ntabwo nshaka lyrics zipfuye kuko muri sekire wenda ashobora kuvuga ntwara impala ntwara kadirake ntwara
ibintu utanatunze. It's like showing off, kwiyerekana. Ariko iyo umuntu akwandikiye atuma utekereza ukaba ambo nimba umuntu afata umwanya akandika lyrics, ni ukuvuga ngo lyrics zifite igice kinini. So yeah, abo bantu ndabashima. Yego, abo bantu urabashimiye. Hari abandi bantu uvuga uti aba bantu banciye intege ariko narababariye, mpora nasaba Imana ngo ibababarire, kugira ngo nihagira n'undi muntu ucibwa intege n'abantu azavuga ati oya reka nkomeze kuko na Pink bamuciye intege. Okay, nago ndibuze kuvuga amazina, ariko nimba usohoye nk'indirimbo uva wakoze iyo bivaneno, hari n'igihe uba uvuye muri secular ugiye muri gospel, uba wumva uje muri paradizo, ibintu byose ari amahoro, ari iki noneho wagera ahantu ukabona mu mwanya wo kukubona nk'umuntu wakijijwe uri gushaka Imana koko, bo bakakomeza bakakwambika wa mwambaro wa kera w'umuntu udakijijwe. So ibyo bintu byagiye binshi intege nkababara, ndibuka ko nsohora ikiganza hari umuntu wavuze ngo yuzuyemo ngo ibimenyetso ngo bya Iminati, tuba twakoresheje smoking machine. Yego, ngo wagira ngo ni mu bapfumu iki, kandi ari umupresenta, ari umupromota, akazanya ngo ubungubu ngo ngewe nkange ngo nayikuraho. Ndakomereka cyane icyo gihe nanamwohe. Yes, yabivuze publicly, yabivuze kuri radio cyangwa kuri televiziyo, yabivuze ahantu muri group ya WhatsApp, ari nko kubabwira ngo nawe urimo, nanjye ndimo. Iyo group ni y'abakristu se cyangwa wenda yari ari nko muri group ya secular, niho yabivuye muri WhatsApp group y'abantu basekira. Ariko nawe ubwo yarabifitiye, yumvaga ari icyo gihe yumvaga ariko byaba bimeze. Yes, yari group y'abantu bakijijwe. Y'abantu bakijijwe? Yes, uri kumva. Ubwo yabivuze nka ryari se? Ubuse ndacyabyibuka. Reka turebe, kuko nimba ari ikiganza, kandi ikiganza nayisohoye muri 2017, ubwo ni muri uwo mwaka. Abari bari muri iyo groupe bavuze iki? Wowe wamusubije iki? Icyo gihe hari ibindi bintu byabyangize bize bituma ntari gusoma muri groupe. Noneho mbona message nyinshi abantu bari kumbwira ntumusubize, ntugire iki, don't worry, wowe komeza ukore, gira iki, nyine ukumva hari n'abantu baba bahari bagutera courage. Yego. Ariko bituma mvuga sinsubize iki se, si byagenze bite? Ndagenda njya kureba muri ya groupe. Iyo groupe ndayiketse. Oya, ntayiketse. Ndayiketse. Mpita nsubira inyuma njya kureba muri iyo groupe ni iki cyabaye. Mpita mbona nyine hari izo komanteri, ibimenyetso bya Iminati, imyotsi nk'iy'abapfumu, simbizi, sinibuka neza, ntakoresha amagambo atakoresheje, Imana imbabarire. Numva ndababaye, ntago nababaye kuko ari ngewe yatatse, nababaye kuko n'undi muntu wese waba aje ashaka kwisanga mu muryango w'abakristu akabona hari rejection bari kumukorera, icyo kintu cyarambabaje. Ndagenda nandika message ndende ndayimwohereza, ndamubwira ntago ariko wagakwiye kubikora, nimba ubona nanabikoze nabi ngewe nk'umuntu utangiye, numvaga ari izo mbaraga nayindi gukoresha, numvaga ntako ntagize ngo ntange ikintu gifite kalite ku buryo yajya hanze ikajya guhatana n'abari kuri secular, si byo? Uburyo n'uyibona avuga ati iyi ni hip hop, ariko nubwo ari gospel yahatana n'indi ya secular igezweho muri iki gihe. So nimba hari ikintu kitagenda, wowe waza nk'umuntu mushyashya uje ukambwira ati rero biriya bya bindi wari uzi muri secular, ubu ngubu hano muri gospel ntabwo ari gutya tumera. Hari abantu bansekeje ngo najya mu rusengero ngo nambaye timba, sibyo? Kuko timba ari ikintu nambaraga numva nishimye, nabemeje ari urukweto rwiza rwambarwa n'abastari muri no mu kazi kandi. Yes, kurwambara mu rusengero ntabwo ngiye mbyibuka, ariko nimba kuko narwambaye ubwo narwambaye. So uwo muntu ntago wagakwiye kumera gutyo untera amabuye, ahubwo wakaje ukambwira Pink rero buriya timba ntago bayambara mu rusengero, amplice uri umukobwa, iki wenda hari abakobwa baza mu rusengero yambaye mini, kuko asanzwe yambara mini hanze, bakamubwira ngo wambaye neza, ntamenye gutandukanya inzu y'Imana cyangwa no kuvuga ati noneho ubu narakijijwe, reka ntangire mpindure imyambarire, nikwize, sibyo? So
nawe icyo gihe kumfata ukahita na Bible ivuga ngo nubona aho ikosa wenda unyegere umbwire ninanga unteze mugenzi wanjye ninanga unteze itorero ntabwo uhita ugenda direct gutyo so nicyo kintu cyagombaga kubaho ndamubwira ndamusobanurira ntabwo ari gutyo agombaga kubikora nimba koko bitari byo ngiye nagakwiye ni support yawe nari nkeneye nyine mubwiza ukuri ukuri wamuhaye yakwakiriye ate uwo mwari yunze oya yara icyo gihe yarambwiye ati no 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 ati njyewe nawe nyine yumvaga ari ukuri kwe ntago nanjye nashyigikira amakosa ntago nashyigikira amafuti agahinda kanjye ndakagumana mufata nk'umuntu ntazigera nongera kwegera uriya aranzira nyine navuga nta nubwo namushyira indirimbo uriyakira kwa kuzira ndiyakira kwa nzira ndabona nzajya nkorana n'abankunda so icyo kintu gituma utangira no gushyiraho bariya ibyo ndabizi ni kwa kundi muvuga ngo kuki ngo dukore indirimbo ngo tugahita tuzishyira ngo abasekira nimba umunyamakuru runaka yarambwiye ati nk'icyo gihe rwose ndumva iyo ndirimbo nashatse kwishyira abanyamakuru ba gospel ukabona ntibahise bayakira ariko abasekiraho nahoze kuko babazi yuko nari namaze n'igihe ntakora bo bahise bayisamira hejuru bahita bankorera promo nta kintu mbasabye ukajya kubona ukabona umuntu akubwiye ati kuri televiziyo runaka indirimbo yawe iri gukinwa ntase ko ntayibashyiriye izo encouragement nyine za zihari zagiye zintera kuraje yego pinki ari mu itangazamakuru rya gikristu no mu itangazamakuru rya sekira ntibashyigikira aba gospel rappers okay navuga ko senda ndavuga iki navuga ko kubera ko iyo sekira muri sekira bafite ukuntu hip hop ari ikintu gisanzwe basanzwe bakina sibyo nta wuri buze kumubwira wenda ngo avuge ngo ninyikina ngo umushumba wanjye aribuze kuvuga ngo biriya ntibiki bakinnye iki so muri sekira abikora nimba ufite ikintu cyiza koko arakubwira ati ngewe nuba ufite ikintu cyiza videwo nziza indirimbo nziza nimba wenda ibyinitse kandi ushaka ibyinitse arayicishaho ariko muri gospel habaho wagira ngo babanza gushyira ku munzani ariko nanone reka nze nkubwire itandukaniro iyo ugiye gukorana interview n'umunyamakuru wa gospel ukijijwe ibibazo kubaza biba biri deep byerekeza ku gakiza ku buryo n'umuntu washaka kubwiriza ubutumwa watanze bwacaho mubasekira arakubwira nyine nawe aguha umwanya ukavuga ariko wenda imibarize ibitandukanye nizere ko ntawe mutaje yego ndashaka kumenya hagati yaho ngaho ko hari abantu uzwi icyo kibazo gihari mu itangazamakuru twebwe aba gospel rappers turasohora indirimbo ibitangazamakuru bya gikristo ntabwo bidushyigikira mwabona twagiye mu birisekera byadushyigikira mu intambara ikavuka ngo ntabwo twazanye indirimbo yego nihe ubona bashyigikira umugizi ukuri ntago njyewe najya kuvuga ngo ni gutyo kuko wowe ibigushyigikije reka nze nkubwire abantu baratandukanye nanakubwiye yuko akenshi bagendera kuri ku rwego ku ndirimbo wazanye kalite y'indirimbo wazanye ni iki ushobora gusanga uwo muntu yanayikunze icyo gihe si byo ariko vurema njyewe ubu ngubu nsigaye mbona banshyigikira hose impande zose ariko yesi ndabizi noneho reka nze nkubwire mfashe ku mwana ukizamuka ku mwana utaragera ahantu wenda navuga ngo ngeze nubwo nanjye ntaho ndagera ariko uwo mwana ntago umunyamakuru wasekira munsi ariko uwa gospel azamwakira kubera yuko ari ijambo ry'imana firstly ikindi wenda yumve nimba kalite cyangwa ubwiza bw'indirimbo uko buteye so aba gospel nabo barabakira batagira bumva ngo babuhigira cyane abandi gake bagahita bakubanira yes nabyo biba birimo ariko foril niko bimeze none zo mvuge ngo ndagenerarije uyu munsi nshobora kuzana ikiganza kigakundwa wenda nazana hold on umwe akumva simbizi
nyine biterwa nuko bya baramutse ngira ngo urakoze cyane hari amakuru mperutse kumva ngo abanyamakuru benshi ba gospel barafata abahanzi ba gospel bakabashyigikira bakabazamura bakabazamura mwamara kugeraho mugeze ndagomba ntago tumenye gukorana n'abariya ngo ntago ngo bakora akazi neza icyo gihe ngo mwabonye n'amafaranga mugahita mujya kuyatanga noneho muri sekira icyo nicyo numvise namwe intambara y'abaririmbyi ngo abanyamakuru ba gospel ntago babashyigikira ariko tuzakora icyo kiganiro ku bundi buryo burambuye abanyamakuru ba gospel nicyo babwira icyo nababwira rwose ndabakunda kandi ndanabashimiye nimba uyu munsi pink agaragara kuri televiziyo runaka ugacaho umuntu akakubwira ati ati twakubonye ntabwo ari njye uba wabigizemo uruhare rwose hari n'abankina tutarigeze tunavugana so ni nka kwa kundi ujya kumva ngo hari umudj cyangwa ukajya kubona ukabona ngo mu mafilime yandi basobanura umuntu akakubwira ngo nabonyemo indirimbo yawe ntayo wigeze ujyana abanyamakuru ikintu nababwira ngewe ndabashimiye ku giti cyanjye nta ruhare nigeze ngira aragiye abantu bajya bavuga ngo buriya wabona hari kata akoresha yego nta kata nkoresha ikintu mbabwira ngewe ndabashimiye noneho ikindi nimba koko turi abakristo ubikore udategereje igihembo ngewe buriya nimba umuhanzi kandi nimba adafite n'uwo mutima ubyihanganire ariko nimba umuhanzi ashima umuntu kirisiya yaramfashije ubishatse ufite ubushobozi wanamuhamagara mukagenda mugasangira icyayi ukamubwira how much uri grateful ushima iyo geste yakoze wenda n'uwo muntu yumva ari nk'uko natwe dukunda komanteri zikwankuraje n'uwo muntu yumva ko koko hari icyo yakoze ariko nimba hari umuhanzi wafashije ukabona yaragiye yaratumbagiye asigaye afite n'ayo mafaranga ese kuki utanezezwa n'uko wabikoze ko yayabonye kuki wumva ushaka ko agaruka kugushimira nimba bitamurimo kuki ushaka ko aza kubikora ubwo nawe hari umunsi nzajya kumva nkumva urampamagaye ngo ati ngwino twicara ahantu yego ariko si na ngombwa twese tubikore nyuma twagura ubwami bw'imana ntidutegereze ibihembo ahubwo tubikore nk'umurimo w'imana ni no kubikora kugira ngo kuki kera hari igihe icyo gihe cya kera hari igihe habayemo uw'imana abasowazi hari igihe gospel yari iri hejuru yasekira hano mu rwanda sibyo hari za amakorali ntibuka yariyo yari akomeye icyo gihe nkeka ko ayo makorali nta n'amafaranga yabaga yahaye abanyamakuru cyangwa iki so wabikoze kugira ngo nanone gospel yongere izamuke igere hejuru ko wenda aribwo abantu benshi bakizwa ese uravuze ngo hari igihe gospel iri hejuru ubu ngubu ntabwo ikiri hejuru nk'icyo gihe uko ubibona mu mboni yawe ubu ngubu power play iri ifitwe n'abasekira njye niko mbibona mu mbona biterwa n'iki ya ni ukuvuga ngo nimba sekira bafite uko bubatse sisiteme yabo nimba wenda ari ukwishyura cyangwa iki iyo sisiteme irahari uyirimo azi uko icyo agomba gukora kugira ngo akinwe so muri gospel nimba tureke kumera nk'abahanganye nimba runaka uyu munsi ya hari ikintu kinabaho cyitwa ba munyangire runaka wamutumiye ntiyitabye wenda yagukoshoni ukifuza yuko bagenzi bawe bose bamubanira kugira ngo atazongera guca tureke reka kumera nk'ushaka guhangana we bikore nk'uko uza mu bunyamakuru se waje bwa mbere ujya gutangira nka kirisitiya waba wavuze ati runaka nansuzugura sinza wumvaga ufite ambisiyo yo gukora icyo kintu guma na ya ambisiyo yawe wita fokasi watangiranye yego tuganye ku musozo hari abana b'abakobwa ndetse n'abandi b'abahungu bakunda gospel
lap bafata the pink nk'icyitegererezo washimiye Gabi Kamanzi washimiye Bright Patrick n'abandi benshi kuko wabonye umwanya muto cyane ariko ari kuvuga benshi abo bana nubabwe bati nange the pink mufata nk'umuntu w'icyitegererezo kandi uri n'impirimbanye ko guhera icyo gihe ugihetse gospel rap yo mu Rwanda ku mugongo n'ikintu twagushimira niki wabwira abo bana cyane ubuhe butumwa wabaha okay ikintu cy'ambere njya mbabwira no nimba ushaka kuyikunda yifuza kuyikora yego yes nimba wumva uyikunze kandi wifuza kuyikora icyambere banza wiyubake wiyuzuze ijambo ry'Imana wiyuzuze discipline ufate umurongo then nujya kuza uraba ufite ikintu gifatika cyo gutanga noneho ikindi uze uri determine uri determine consistency nimba ni uko guhirimba nuvuze nimba ukoze ikintu ari abantu asohora indirimbo akahita yikubita kuri YouTube ayabona ngo birarangiye nago kuba nirukanka ngo njye gukora promo ariko nshaka hit ahubwo nuko nshaka ko yumvwa n'abantu benshi bwa butumwa navuze nabo bubagereho so nuza ntucike intege ukoreshe moye zose ndibuka kera twaya tuzamuka za radio DC zikiza twaya tuzamuka n'amaguru kwirebera abantu hejuru wagiye n'amaguru ujyanye indirimbo ibyo bikwereka passion ufite ukintu nta muntu muziranye ukagenda ugakomanga ukiintroduce ugasiga n'agapapuro ntuzi n'imbiri uze gukinwa ntuzi ariko ntucike intege ukabikora ntaho bagututse cyangwa ngo CDB bayivuna nyine hari gihe wayitangaga oya ntago ningeze mbibona ariko haraho wayitangaga kandi ko kukumva indirimbo ntiyigeze inakino sibyo ntiwigeze ubona ikino ariko ntibyacaga intege kuko muhana icumi wajyanye babiri nibayikina ibyo biraba bihagije yes urakoze cyane abo bana nibatangira bakurikije izo nama ubabwiye hari gihe bazahura nubaca intege bati reka iyo njyana yawe niyi birara yaza no mu rusengero akambwira ati oya uriya ntimumushyire ku rutonde rw'abantu baza kuririmba azakora iki se byakubayeho nawe yes byabayeho nyine kuko ya umuntu ashobora kuba se mukobwa ni iki kibimutera nyine nakubwiye n'umuntu akakureba akahita byanze akakita kwa sosiya kuri kunywa urumogi cyangwa kuri discipline mbi kandi uri umuntu wize ndi umuntu warangije universite ndi umuntu witunze ariko akumva yuko ninjyana y'imburamikoro iki n'iki ariko nimba uziko ibintu uje gukora ari ibintu bizagirira sosiyete akamaro ari ibintu bizakwagura nawe ubwawe ari ukuramya Imana koko ntucike intege nturebe ku maso y'abantu then nimba wumva hari ubundi buryo wabikora ngo ucishemo ubutumwa ko rivuga butumwa nge hip hop ituma ngera kure ituma nicara hano nkaba ndimo ndatanga ubuhamya nkaba ndimo ndabwiriza nuko we wampamagaye kuko unzi nka Pink so bimpereza platform bimpereza stage bimpereza kugera mu mashuri ku bigo by'amashuri ukabwira urubyiruko ko rutagomba kunywa inzoga ko rutagomba gukora ubusambanyi ko rutagomba kunywa ibiyobyabwenge nawe ugatanga contribution mu ntuza so nimba hari ahandi hantu uzi wacisha wumva gucika baguciye intege byoroshye ukumva hari ahandi hantu ufite wacisha message yawe kandi ko don't force uwo muryango fata undi ufunguye ari wucamo urakoze amakuru ya The Pink agezweho abantu bakora iki kiganiro bashobora kujya kureba na yahe amakuru yanjye hari ni okay indirimbo yasohotse urukumva haciyeho igihe ariko kubera covid ntago twavuga ko ari igihe nasohoye indirimbo yitwa I thank you na Deborah uzwi muri Beautiful Ashes na Singiza yibutare bayisanga kuri channel yanjye The Pink Rwanda ikindi uyu munsi tuvugana ndimo nda promoting Cypher yahuriyemo abaraperi umunani
harimo Bulldog, NPC, Bright Patrick, Pinky, Blaise Pascal, uwitwa Womfoko wakoranye na Israel Mbonyagasambi, n'uwitwa Philippe Sendi na Bright Patrick na Mvuzi. Nicyo bababwira kuri iyo Cypher? Icyo nababwira ni indirimbo nziza, iragaragara, ifite amashusho meza, ifite audio nziza, abaraperi bose barimo baririmbye neza, mbese ndayibakumbuje bagende bayirebe. Urayibakumbuje bagende bayirebe, bagiye no kuri YouTube channel yawe no ku zindi social media zose. Neza Pink, bakore subscribe. Neza Pink, musubscribinge, mufollowinge, ubundi munasharinge, mwumve ubutumwa bwiza bw'umusirikare wa Yesu, the Lady Pink, impirimbanyi ya gospel hip hop mu Rwanda. Wakoze cyane kwemera kuza kuganira natwe, kandi Imana ikomeze kwagure. Murakoze cyane namwe kuba mwantumiye kugira ngo tugire icyo tuvuga. Yego nshuti, namwe twabanye dusoje ikiganiro ahangaha, turabashimiye cyane, tukomeze kubifuriza kugira ibihe byiza. Dushimire kandi na hano Kimihurura kuri Kings, twari turi na hano heza wafatira amashusho ushaka gukora ibiganiro, cyangwa hari ikindi gikorwa cyose kijyanye n'amashusho, ubwo n'amafoto ushaka gukora amafoto shoot n'ibindi byose, uzaze ubagane bakwakira neza, ndetse kandi bakagufasha kugira ngo ibintu byawe bigende neza. Ubundi mukomeze kureba ibiganiro biri kuri Irere TV, musubscribinge, musharinge, ndetse munatange comment kugira ngo twubake ubwami bw'Imana. Nari Christian Bayisenge.